Mu by'ukuri abakobwa benshi bagorwa no gusobanukirwa niba ibyo babwirwa n'abasore babakunda by'uko nta handi bahereye ari byo. Gusa muri iki kiganiro uramenya amakuru yose ya nyayo. Iki ni kiganiro Ruganze, naho njye wendi muhire mbaye ikaze. Mukobwa, dore rero ibimenyetso bizakwereka ko uwo musore mukundana atigeze atereta undi mukobwa mbere yawe. Ni ngombwa ko we n'umukunzi wawe muganira mbere yo kubana, ukamenya niba hari aho yaciye kugira ngo mu gihe yabimenye bitazamutungura bikaba byanavamo gutandukana cyangwa se gushwana. None ni ibihe bintu bizakwereka ko uwo musore mukundana atigeze akundana na mbere hose? Ikintu cya mbere, ahorana ubwoba. Usanzwe umusore ugukunda ariko akaba atarigeze akundana n'undi mukobwa, uzabona ahorana impungenge cyane ndetse n'ubwoba kuko ushobora kuzamusiga. Ikintu cya kabiri, nta bintu byinshi abazi. Umusore utarakundanye n'undi mukobwa mu busore bwe akenshi nta bintu byinshi abazi. Ikintu cya gatatu, ahita abikubwira. Uyu musore nta bintu na bimwe aca ku ruhande, ahita akubwira ko yagukunze. Ikintu cya kane, atungurwa no kuba mwasohokana bwa mbere. Aha ngaha bizagorana ko agusohokana bwa mbere. Ikintu cya gatanu, ntabwo abazi kuganira nk'umuntu waruciyemo mbere. Uyu musore ahora n'isoni nyinshi ku buryo kuganira biba atari ibintu bye. Ikintu cya gatandatu ari nacyo cya nyuma, ntabwo ajya avuga ku bandi bakobwa. Usanzwe umusore utarakundanye n'undi mukobwa usanga adakunda kuganira ku mazina y'abandi bakobwa kuko aba ari ntabwo yigeze amenya. Ibyo bintu by'ibanze rero mukobwa bizakwereka ko umuhungu muri gukundana atigeze akundana n'abandi bakobwa. Ikintu cy'ingenzi nyamukuru, muzicare muganire muhana ukuri kose, mwembi mubwirane amakuru yahahise hanyu mutarahura. Bizakomeza bibafashe kubaka urukundo rwanyu rukomeze ruganze. Utu ngutu ni utuntu ushobora kurebera ku ruhande, ariko ibyo ubwiwe na nyir'ubwite ni byo by'ingenzi cyane. Ngayo nguko rero, njyewe ndi muhire, ikiganiro cyo ni Ruganze. Kora subscribe uri butarayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro nk'ibi ngibi ndetse n'ibindi bigaruka ku buzima bwo mu mutwe n'ibindi byose bijyanye n'imibanire. Naho utaha, ciao ciao.